Yewe data we, amaziko mbona ari magari. Abasare mbona ntabo. Hey, Ntabo. Ko mbona amazi ari magari, abasare mbona ntabo, ntabo. Agahu gahuye n'umunyutsi umusa. Narire. Uririmbye imibare ikavamo ibihekane. Kabisa. Kibana ndumiwe. Ah yeah. Okay, reka ntangire mbasuhuza abakurikiye Mario Media. Ndi Rutagwa Biziminega, inkuba zisaba ibihogo rwa mugabo nyirigira, imbizi isangarizwa ingoma, nkabo mutware w'iriyumba nyuma nkisesura imbibi, nkaza kwitwa nyirazo zose, nyita umuhungu w'Imana n'igihugu, nyite Mario nk'ibisanzwe. Ubundi nushaka wongereho inyangamugayo ryahamye. Aha ngaha rero imbere ya kamera murahabona umusore mwiza cyane, umusore tugiye kuganira. Uyu musore araza kutwibwira, afite byinshi bitandukanye ashaka kutuganiriza, hanyuma dukomeze tuve mu bwiza tujya mu bundi. Umusa. Yo, akira. Ndakumva igeze. Turakwakira kuri Mario Media. Eba narebe. Amazina yanjye nkaba nitwa Ntakirutimana Evariste, ari Rwasa Shabani. Nkaba nkomoka muri aka karere ka Bugesera. Karere ka Bugesera. Kabisa. Okay, hanyuma rero ufitiye impano? Yewe, mfite impano yo kuririmba, usibye ko twabuze amafaranga nyine kugira ngo tuzamuke Umuzungu nk'abandi. antwaje igare, uraririmba? Ebana kabisa. Yego. Mfite indirimbo za mama, mfite indirimbo za mushiki wanjye, mfite indirimbo z'amateka ya jenoside, mfite indirimbo za MTN, mfite indirimbo irangi bita Mekikoro. Mfite indirimbo nyinshi mbese. Musa, ko watangiye kuririmba kera se? Natangiye Ibi bintu bitangiye ryari kugira ngo ugire indirimbo zingana gutya? Natangiye 2011. 2011. Kabisa. Ha, okay, hanyuma izina ry'ubuhanzi ni irihe kugira ngo abantu baze gusobanura? Ubundi nitwa Miss Power kabisa. Miss Power. Ngira ngo mwamwumvishe, tujya kuganira n'umuntu bita Miss Power. Miss Power, umusore uzi kurapa, uzi kuririmba, umusore uzi ibintu byinshi bitandukanye, arihariye, ni wa mbere muri Bugesera. Hanyuma Miss Power, kugira ngo noneho abantu bataza kugira ngo turababeshya cyangwa turabatuburira, ndagira ngo ukore mu gaseke k'indirimbo ufite, urebe indirimbo ibashyira muri mode, ubundi urape, ikibuga ndakiguhaye. Reka mpfe kubakubitiraho mushiki wanjye. Mushiki wawe. Ngo sinzigera nibagirwa, hoya, mushiki wanjye tuva indimi kwa data na mama, sinzigera mwibagirwa nono. Mushiki wanjye tuva indimi kwa data na mama, sinzigera mwibagirwa, hoya. Mushiki wanjye tuva indimi kwa data na mama, sinzigera mwibagirwa, hoya. Mushiki wanjye tuva indimi kwa data na mama, mama sinzi icyo yapfuye na papa, baraduta hariya mu rutumva ingoma, aho umwana arira dore nyina ntiyumve. Dutoragurwa n'abahisi n'abagenzi, baradutoragura ngo bajya kuturera, maze ndarereka jyewe majije gukura, nzana igitekerezo cyo kuzana umufasha uzafasha muri ibibazo nahuye nabyo igihe mama yari yaradutaye. Niyo mpamvu unazigera unibagirwa, mushiki wanjye tuva indimi kwa data na mama, sinzigera umwibagirwa. Mushiki wanjye tuva indimi kwa data na mama, sinzigera umwibagirwa. Mushiki wanjye tuva indimi kwa data na mama, sinzigera umwibagirwa. Mushiki wanjye tuva indimi kwa data na mama, sinzigera umwibagirwa. Mushiki wanjye tuva indimi kwa data na mama. Yes. Okay, sawa. Iyi ndirimbo se umusa? Man, ntago nari nzi kuzi kuririmba bigezaho. Hanyuma iyi ndirimbo ni iki cyaguteye kuyandika, cyane ko irimo message ikomeye? Numvishe aho waturutse, numva aho ugeze ubu ngubu, numvishemo amagambo akomeye cyane. Hanyuma isubize inyuma, ni iki kintu cyabiguteye kuyandika? Ikintu cyatumye nandika iyi ndirimbo ni uko mushiki wanjye tuva indimi kwa data na mama ashobora kuba yarabuze. Yo, Noneho yarabuze. Bikantera agahinda cyo kuba namwandikira indirimbo. Bufite n'indi ya mama wanjye nyene. Ya mama wawe. Eh. Kugira ngo wenda tuze kugufasha, ndashaka kugira ngo tumenye mushiki wawe yabuze ryari? Mushiki wanjye ashobora kuba yarabuze umwaka w'2001. 2001. Amazina ye urayibuka? Amazina ye ndayibuka, bamwita Kanyange. Kanyange. Akaba avuka mu bakobwa batatu, Uwimana na Daforoza. Musaza wabo ni Ntakirutimana Evariste. Ntakirutimana Evariste. Kabisa. Hanyuma ndagira ngo udusobanurire, kuko abantu badukurikira ni abantu benshi, nawe ashobora kuba arimo nubwo utabizi, ko ntabwo uzi niba ariho cyangwa atariho. Simbizi. Ushobora kubona aguhamagaye cyangwa akakubwira ati: "Jyewe ndahari." Noneho ndagira ngo. Ndaza kubaza nimero zawe ukoresha, tuze kuzishyiraho hariya kugira ngo tugize amahirwe tugasanga gihari azaguhamagare, hanyuma mubashe guhura, cyangwa se umuntu waba umuzi azabahuze, sibyo? Okay. Hanyuma rero ufashe indirimbo urandika, watubwira indirimbo nyinshi, tubwira iza MTN, tubwira izande nande. Ndagira ngo noneho watubwiye kuzikurapa. Kabisa. Okay. Ndagira ngo noneho ukore mu gaseke k'indirimbo ziri rap, uturapireho kugira ngo abantu babashe kumva. Hanyuma ikindi akikubwira nurangiza kuririmba iyo ndirimbo. Yoyo, zinanishika, zinanishika za aka kazi tunagafanya, aka kazi tulinyamata, aka kazi zinanishika, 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 ye tunagafanya Kigali, tunagafanya Nyarugenge, tunagafanya ye Gasabo, tunagafanya Kicukiro, tunagafanya ye zinanishika za aka kazi zinanishika, we zinanishika ye, tunagafanya rubyiruko, tunagafanya rubyiruko, dufanya ku kazi rubyiruko, zinanishika za aka kazi zinanishika, Miss Power. Yeah, nawe Miss Power, umuhungu ayiwa kwa tatanu papa. Nari Ni ukuvuga papa. ngo noneho uranyemeje. Eh. Sibyo? Kugira ngo ngiye nkwereke ko nishimye, sibyo? Uze kumpa nimero yawe, uzagenda uhitemo akarimbo mu ndirimbo ukunda zose. Kabisa. Ngiye ngukoreshereza aka audio kamwe byibura ujye uvuga ati: "Jewe nahuye n'umujama nitwa Mario wangu." Nitwa Mario. Mario, yes. Nahuye n'umujama, byibura nkorera akaririmbo kamwe, byibura njye nicara nkumve, Ewana, mvuge ati impano Musa, yanjye ntabwo yapfuye ubusa, sibyo? Ndashimye kabisa. Okay, ndaza kuguha nimero yanjye kugira ngo uze kumpamagara umbwire uti indirimbo nahisemo, hanyuma nkujyane kuri studio bayigukorere, sibyo? Abantu urabufashije cyane. Ah, okay. Imana iguhe umugisha. Okay, asanteni sana. Uyu bamwita Miss Power, umuhanzi mwamwumvisha azi kuririmba, azi no kurapa, izo mpano azifatanye zose. Kabisa. Uhuza ute noneho impano yo kurapa no kuririmba? Nkuzute. Ubihuza gute ibyo bintu, ko ari ibintu bibiri bitandukanye, kurapa no kuririmba? Jewe ikibazo gendi ndatera nkaniyakira. Uratera ukaniyakira. Kubera ko nyene nta muntu ufite tuba twakorana indirimbo. Nigeze kujya mu Uganda, nakoranye n'umutipe umwe, indirimbo irapfa nyene kwa kutamenya. Sinayishira no ku YouTube bitewe nuko nta mafaranga nayo ifite yo gukora video. Bamwita DJ Push. DJ Indirimbo Push. bayita Mukoresha w'umukozi wa Agaciro. Wow. Reka rero nkubwire, hari abantu bagera aho impano zabo zakabagira akamaro bakazirekura. Kandi mukuri impano ntabwo isaza. Ntabwo Impano isaza. irakura uko byagenda kose, Musa. Uko byagenda kose, ndakubwiye ngo komera, ukomeze, komere ku mpano yawe. Bizagenda biza. Bizagenda Hanyuma biza. rero muri uru Rwanda rw'Abanyarwanda, u Rwanda rufite miliyoni zingahe? Kabisa. Ni uwuhe muhanzi ukundamo? Umuhanzi nkunda Jay Polly. Ukunda Jay Polly. Okay, Jay Polly umukundira iki? Nkunda hip hop ye, nubwo yapfuye ariko nta kibazo, ndamukunda tu. Oh la la. Hanyuma rero hari indirimbo ya Jay Polly uzi kuririmba? Shobora kuba nzi kuririmba Defade. Defade. Ngezeho agace gatoya. Nta kibazo, Musa. Ndagira ngo noneho ako karirimbo ugakoremo, ukabaririmbire abantu ewanu. Rest in peace Jay Polly, umusani twemera cyane, niyo umujama arakwemera, ariko ndagira noneho ukaririmba ako karirimbo kugira ngo twereke Abanyarwanda ko Jay Polly uko byagenda kose aracyari mu mitima y'abenshi, nta mana isaza, Kabisa. Imana ihoraho. Kugira ngo noneho karirimbe twumve. Ngo udafite icyo kunywa hitemo icyo ashaka, udafite intambo nawe uzi nuko ushaka udute defade ugize defade. Ngo kenshi na kenshi ndibaza ngo mbese ninde rubanda? Nijye, nimwe, ni twese, gusa bagira menshi. Simvuze ko ari iby'iminsi, kuva na kera byahozeho, nabyumvise cyane no mu migani. Ukiri ku isi barakuvuga, ngo bareke nabo ngo bivugire, wowe renzaho wibyinire, wite umutwe ubateho umwanya, kuko ntibazigera barekera. Burya ururimi gushwa n'urundi, ntabwo bakinjirisha ku yindi. Nkibyinira nkikorera, gusa bitambuza no kubyinira. Iby'isi birashobera, burya koko ni amabanga. Abakire bararira, abakene nabo barahugura. Reka nibike nkanga jye navumbuye ibanga, jye mbishimira Imana, hasi y'umukene bujya hari undi ngaho ujyana nanjye. Niba ubyumva nkanjye, si ngombwa ngo wigunge, ngwino tubyinane kamucerenge. Yeah, udafite icyo kunywa Mwahitemo icyo ashaka, udafite inama nawe ugira uko ushaka, ugize de defa de Uti de. De defa de. Yewega, yewega, mbega urwego, mbega Gusa, hanyuma rero Jay Polly umukundira iki? Kubera ko Jay Polly, ikintu nkundira Jay Polly, yagiye aririmba indirimbo nyinshi, urareba nk'Akanyarira Jisho, ni indirimbo zagiye zishimisha nk'urubyiruko cyane cyane. Nubwo umusaza yapfuye ariko nta kibazo, Imana imuhe ikiruhuko kidashira. Twese nta myaka 100 n'ubundi turabizi. Ariko Jay Polly yari umusani, ariko n'abandi bazaza, gusa nyine nta kibazo. N'abandi bazaza. Hanyuma Akanyarira Jisho uzi kuyiririmba? Akanya ntabwo nzi kuyiririmba. Ni nk'akanyarira jisho ngomba kwitokora. Kabisa. Okay. Niba nta kindi yiziho, hari undi muhanzi ukunda se mu gihugu? Abahanzi- Uzi akaririmbo ke ko nawe kugira ngo tubashe gusari, kuko abantu badukurikiye bakunda ibintu byinshi. Indirimbo ya Mani Marite ishobora kuba ni Mani Marite, Amazi Magari. Okay, Amazi Magari. Mana yanjye, iriya ndirimbo ndayikunda. Kabisa. Noneho nkumva namanyagurika. Kabisa. Akaririmbo noneho ugacemo, sibyo? Ukaririmbeho gato twumve ukuntu bimeze. Ubundi bayita Guko mbona amazi ari magari, abasare mbona ntabo. Ko mbona amazi ari magari, abasare mbona ntabo. Mpagaze ku nkombe z'amazi, ndareba hakurya, nkibaza uko nzakugeraho. Yarankurura ngeze kure, nibaza uko nzakugeraho. Ndetse uracyariho, ndetse urakoma. Twa dusigo uracyatwibuka. Uru rugendo natangiye ko rubaye rurerure, ninde musare wazanywe nyambutse? Ko mbona amazi ari magari, abasare mbona ntabo. Ko mbona amazi ari magari, abasare mbona ntabo. Yeah. Kure y'amaso si kure y'umutima, kubura ukugira ntibigutere kuzima. Ndabizi aho uri hose nk'amahoro, uhora udagadwa inyanja n'ingana amasare, ntawe ugisasa inzobe nza kubonane nziringira nte? Ndabizi aho uri hose nta mahitamo ufite, umeze nk'uwagicwanga. Ndaryama sinyigoyeka, ngo Mana, ngo Mana, ngo ndinde amanama n'abashaka kunshupiza ngo bamunyambure agasare, agasare, agasaza. Ko mbona amazi ari magari, abasare mbona ntabo. Ko mbona amazi ari magari, abasare mbona ntabo. Yewe data we, amazi ko mbona ari magari, abasare mbona ntabo, ntabo. Ko mbona amazi ari magari, abasare mbona ntabo. Agahu gahuye n'umunyutsi umusa. Narire. Uririmbye imibare ikavamo ibihekane. Kabisa. Kibara ndumiwe. Bibaho, bibaye. Bwa mbere umuntu aririmbye nkamanyagurika umuntu ukambana ibasi, uko mpagarara nkabura uko nifata. Kabisa. Ebana. Narebe umusaza. Musa, akira nanone. Eba. Uri umusaza. Ikibazo ubu kabisa. Cyakoze sinakwemereye gift. Wayinyemereye. Umusa, jewe nzanagutegera nkugeze kuri studio, uzampamagara umbwire uti: "Umusa, jewe mfite time Umusa. gukora indirimbo." Nanjye mbivugiye hano kuri TV, Imana iguha umugisha, n'iyi TV ibaha umugisha kabisa kubw'icyo kintu wemeye. Okay, mwamwumvise rero. Mario Media badusabiye umugisha. Murabizi ko imigisha turayihorana ku bwanyu, ku bw'abandi. Twese tugomba kugira umugisha kandi tukawusangira uko bwije n'uko bukeye, kuko tuba tuzi neza ko Imana ariyo iri hejuru ya byose. Hanyuma rero tugira ku musozo, Umusa, ndagira ngo ubwire icyo ubwira abantu badukurikiye. Ikibazo iyi TV ntago nabashije kuyimenya neza. Yitwa Mario Media. Mario Media. Yego. Okay, jye nifurije Abanyarwanda bashobora kuba bakurikiye Mario Media, Imana ikomeze ibahe umugisha kandi bajye bakurikirana ibiganiro byo kuri Mario Media. Natwe abahanzi bakiri hasi barimo baratugwanira ishyaka ryo kugira ngo tuzamuke, dutere imbere nk'Abanyarwanda. Rero dufatane ukuboko, duteze imbere iyi TV kabisa, imenyekane no mu bihugu byo hanze kabisa. Imana Asantene sana, Imana papa. ibahe umugisha. Asantene sana. Kabisa, nta kuntu nababwira. Sawa, Aha, sawa. reka mbashimire mwe mukurikiye Mario Media. Ndababwira ngo mwarakoze kwemera kubana natwe, mwarakoze kugendana natwe. Mbabwira ngo uko byagenda kose ntabwo mudukurikira ngo bipfe ubusa, kubera ko umunsi ku wundi muharanira iterambere ryacu. Ariko sinyasoza ntababwiye ngo ndabifuriza amahoro n'amafaranga. Imana ibandebera icyoroshye. Njye naho ubutaha.